Satani, toka Satani. Dore amaguru yawe byamatanye, byamatanye. Cameraman, noneho Yesu we! Ese byagenze bite we? Eh? Biranga. Turabigenza gute, cameraman? Turabigenza gute, cameraman? Ngira inama. Ndabona ari amababa. Fatana urebe, birakunda se ubu? Se ibidayimoni bingiyemo, mbahe nangure, mbahe nangure. Reka da, do cameraman, do toka Satani. Yego, yego, yego sha. Muga muga. Wagezeyo, yego. Mwacecetse tukaba mwacecetse bakaba tukamenya ibyabaye byanyu, bari icyo babafasha, muga. Ndakubaza, wagezeyo nyine? Nagezeyo, ahubwo naninjiyemo, dore bamatanye. Yego, yego, ndi yego, yego. Barimo baraboroga cyane. Nyine ninjye wabikoze none. Ni wowe wabikoze? Toka Satani. Ese muga, witwa muganga nde? Batuze, batuze, ariko kugira ngo batuze nibyo ugomba kugiramo uruhare, hanyuma rero begere. Harya kare guhamagara wanguye ko witwa muganga Pembe? Yego, yego. Ageze ngo wabyibagiwe sha. None se mugabo, biragenda bite ko ureba bamatanye, kandi noneho kuvana naho byanze, n'uwantumye amanetiwake ye ntayo ariho? Umva, jya ku ruhande rw'ibumoso rw'igitanda. Njya ku ruhande? Umva se, mwacecetse mukareka muganga akabafasha. Egera umukobwa. Muceceke, njye ku ruhande, ntabwo ibi bidayimoni byabo byabafasha n'ibinjyaho. Hanyuma ko ari njye ukohereje yose sha, bita byawe. Jya ku ruhande rw'ibumoso bw'igitanda. Ibumoso bw'igitanda? Wegera ugakobwa. Arya ibumoso nubura ubumoso, ibumoso, ibumoso, ndahagaze. Egera agakobwa, unama ukubite inshuro 3, umubwire amagambo usubiramo. Ngo nkubite? Umukore mu gahanga inshuro 3, ukubitamo inshuro, ariko n'umubabazi. Umukore mu gahanga inshuro 3, simubabaze, mukubitamo agashyi. Ndamubwira Umukobwa cyangwa umuhungu? Umukobwa, ariko. Umukobwa. Hanyuma ujye uvuga uti: "Mbabarira mubyeyi, mbabarira mubyeyi." Aba ariko avuga. Ariko nawe abisubiremo. Umva, umva, umva mukobwa, umva ngo babafashe, ngo ngiye gukubita inshuro 3 mu gahanga, ngo ujye uvuga ngo mbabarira mubyeyi, mu mbabarire babyeyi. Ntega amatwi akanyamakuru we. None se muga, ntabwo ibi bintu nibibavamo bitabivukiramo? Wowe tega amatwi, nanjye ndakugiramo. Ye, bakoremo, noneho birahita bigenda bite? Tega amatwi nawe, kandi kakubwira igihanga kukumvisha uko wagiye udakeye no kubwira ibyo ukora. Ujya uranshaka iki? Uranyumva akanyamakuru we? Ndakumva. Urambabaza ukandesha umutwe, nawe ndaguha igihano. Tega amatwi ugere ku murongo wanjye. Ninjye wakohereza aho ngaho, ninjye wakubwiye kuri gahunda yose imeze. Urazana ibintu byo kuzana akavuyo, nawe urava aho ngaho naguhinduye ikindi kintu, uhindura injangwe aka kanya nkwereke. Cyangwa se muga, ibyo bintu byo kumira injangwe igihe bije bite, kandi igihe nta kibazo mfitanye Naho nawe? rero tuza, ukora ibyo nkubwiye, mukore mu gahanga, uvuga ati: "Mbabarira mubyeyi." Ari umukobwa ubivuga. Mukore mu gahanga inshuro 3. Ubanza ukoremo rimwe abivuge, wongere bwa kabiri abivuge, wongere bwa gatatu abivuge. Mukobwa, ugiye kuvuga ngo mbabarira mubyeyi, ngo uko mukoze mu ntuza ye inshuro 3, ngaho bivuga. Reka nizere ko umeze neza, dukurikirana umunsi ku munsi, wowe ukoze subscribe no gushimira cyane, nawe utarayikora iyi ni umwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Niba ucece mu gace umwami w'ibyahishuwe nyuma nkokora, murabizi, mu bice biba bigiye bitandukanye. Ndabashuje aho muri mudukurikirana umunsi ku wundi, ni ya mihanda cyangwa ya misozi tuba tugenda tubakurikirana inkuru ziba zigiye zitandukanye. Rero aha ndi mpagaze natumwe, hari inkuru ngiye kubasangiza muri aka kanya, ngiye kubasangiza kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Ntabwo mwamperukaga muri iyi mihanda, ariko naje nje ubu ngubu aho muri mudukurikirana umunsi ku wundi. Abafite inkuru cyangwa ibiganiro cyangwa muba mushaka kudusangiza stories. Mushaka kutusangiza zigiye zitandukanye, muduhamagara, ubundi ibintu bibasha kugenda neza, tuzisangize n'abandi bantu abadukurikiye umunsi ku wundi. Mbo umuntu wampamagaye rero aho yari yambwiye nahageze, ariko simbanze. Umeze neza, nizere ko umeze neza. Naguhamagaye umenye wari uri busy, ntabwo witabye, ariko nyine wihangane umfashe nk'uko wabinyemereye. Nari maze gukohereza nimero za muzehe muganga kugira ngo akurangire ahantu bari. Nagira ngo nawe rero uhamagare muganga akurangire, kubera ko njye hari igihe mpita mva online, kubera ko mba ndi gukoresha wifi yo mu rugo, kandi iyo nsohotse hanze ivaho. Muhamagara akurangire, umenye ahantu bari, hanyuma ugende ubinkorere nk'uko wabinyemereye. Nshaka kumenya ukuri kubera ko ndi mu gihirahiro. Muraza kwe. Hano Dubai imerereye ibintu biba bikomeye, uba usanga turi busy cyane, ubuzima bwa Dubai buba bugoye. Gusa na kagati kari wansabye nakakoherereje, ukarebe naguhaye agapapuro ka Western Union. Okay, muraza kwihanganira amajwi nyine, kandi mwabyumvise uko bari kunyobora. Navuganye n'umuntu bampaye nimero ze, anyobora ko hari inkuru ugiye kubasangiza. Ni wampamagaye wibera Dubai, ambwira ko hari inkuru agiye kudusangiza. Ni umugabo wampamagaye ambwira ko hari inkuru agiye kudusangiza, ngo umugore we akunda kumuca inyuma cyane, none ngo hari ahantu ngo yafatiwe, hamwe ati jya kwifatira inkuru noneho nanjye mbyirebere. Hamagare uyu muntu wampaye nimero ze, uyu muganga, kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Kamerama wakugira hino tukagenda muhamagara n'ubundi. Kahamagare ngo ni umuganga wabikoze, niba bambwiye ko mpamagara. Allo? Yego yego. Muga. Bite sha, bite bite. Yego, ni wa munyamakuru nanone wongeye kuguhamagara, watumwe na wa muntu wo muri Dubai. Hanyuma kakajya tuzana uhagaze hehe sha? Nari ngeze aho wambwiye ngo bari ba bantu, nari mpageze. Icyapa nari nakubwiye, genza gake uvuge utugambo duke, nibyo kuyobora si wowe unyobora, uranyumva? Yego yego, ndimo ndakumva. Shyiramo ubwitonzi rero, vuga amagambo make, ndashaka kubanza ukumenya wageze kuri cya cyapa. Yego. Ku cyapa wasomye ibyanditseho, ibyo nari nakubwiye uko bahitura, wabonye ahantu harunze ibintu by'imisenyi, ahantu hameze nk'aho bari kubaka, yaho hantu wahabonye? Ni icyapa cya Sikoro nyine, ahantu bari kubaka harunze n'imicanga. Harunze imicanga cyangwa se icyo bita imisenyi, ntekereza ko ibyo bintu urabizi. Niba Yego. ahantu mu biti ubona mu nkengero nyine. Wayibonye iyo misenyi? Nayibonye. Uraza gukata ibumoso bwawe. Yego. Ni ibumoso bw'imisenyi. Numara gukata urabona ahantu haparitse imodoka, niyo ako gasore cyangwa se ako kagabo kaje gatwaye, urayibona ahantu iparitse iyo modoka, uri buyibone mu maso yawe ntiwigire imbere gatoya, uranyumva? Yaje yamuzanye mu modoka. Yamuzanye mu modoka, aho bayiparitse imbere, urabona igikata ibumoso ku misenyi, ahandi agakata ibumoso urahita uyibona. Numara kuyibona urakomeza imbere y'imodoka, nagukomeze ruguru hari apartment zihari, uraca ruguru. Mu nguni? Mu nguni ya ruguru. Ubwo ni ruguru nyine y'inyubako ihari. Ndavuga apartment, ahantu hari robine urakata ruguru. Ubwo muri make ukata ureba amerekezo urebamo ni ibumoso nabwo. Ubwo ni ruguru y'inzu nyine, ibumoso bw'inzu. Uranyumva? None se turasanga hakinguye cyangwa? Aho babera utujeje babikoze bibagirwa gushyira mu rufunguzo. Ukihagera wowe ubagweho nabikoze mbishaka, kuko ubwenge bwabo bwari bwayobye, nibabona bakinjiramo. Ndicyo nakoze nakwishimiraga amabwa n'abakuru, ndavuga nti, ndabayobya kugira ngo muze kubagwaho neza, kubera ko ako gasore kari muri Dubai kari kabinsabye, karambwira ati umugore wanjye arampemukira, nshaka kumenya ukuri. Niyo mpamvu rero nanjye navuze nti ngomba gukoresha imbaraga amabwa n'abakuru ndetse n'abakurambere kugira ngo ujye gusanga, haranga bahengetse. Wowe ugende ntabwo ufite imbaraga gushyiraho kamera, kamera wayizanye wowe? Mfite kamera, kandi ikindi nanone, ubu se dusanze byarangiye, nimba wavuze ngo wabafatanishije tugasanga abafatanutse cyangwa bagiye muga. Reka ngende, kamera twagiye, ni ahangaha n'ubundi yambwiye, ayire yanyoboye. Okay. Komeza ugende nanjye kameramani. Genda nanjye kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Yego. Twagiye, ngwino, ngwino, ngwino. Si nguni yambwiye nimba ari hano, nimba ari aha nguni yambwiye rero, sinzi. Cyangwa ngwino mama, ngwino mfe kugira ninyoba ndagaruka. Cameraman, ngwino. Cameraman, ngwino. Mfite ubwoba, cameraman, genda. Ndumva nifitiye ubwoba pe. Ibintu byize neza, sinabiherukaga. Ese ko bambwiye ngo ni amanuza no kujya kwibuza mu marogi byo gufata inkuru y'inyibanano? Ese umuryango umwe, ibiri, dore kuwa mbere dukomanga, dore kuwa mbere cyangwa nzemerwa duhera. Kamera, ngwino, ngwino. Mbe turebe niba tugwe tuvumbura ku bantu b'abandi. Ye, ndumva bari gutaka. Cameraman, bari gutaka, bari gutaka. Ngwino, nkurikira umwana, nkurikira. Barimo bataka cyane hasi hasi bageze nta nubwo banakinze, nabyo ni ibihuha. Yesu we! Toka satani, toka satani! Dore amaguru yawe byamatanye, byamatanye. Cameraman, noneho, Yesu we! Ese byagenze bite we? Biranga. Turabigenza gute, cameraman? Turabigenza gute, cameraman? Ngira inama. Ndabona ari amababa. Fatanure, birakunda se ubu? Se ibidayimoni bingiyemo, mbahe nangure, mbahe nangure. Reka da do, cameraman, do, toka satani! Aho kubabaza kwarimo arakubabaza. Yesu we! Mperuka irageze, ibintu rwose ntabwo bishoboka. Do, byabaye, dore byanahezemo. Cameraman, ngwino urebe, ngwino urebe, byahezemo. Mutangiye kwitana ba mwana, ninde wabazanye aha? Byose ni wowe. Ubundi kurengera nigendere. Nuse abantu neje, aba bantu neje. Byaje mwavananye. Ayiwe, ayiwe, ndakubona nigendere ariko. Niba byafatanye se? Use wande kuri ngigendera wa mukobwa we. Uragira ngo umugabo wansange aha ngaha? Nahanga byafataniye. Birimo hagati. Birimo byose. Wa mugabo ibyo ari byo, kambaze wa mugabo. Ndabona ibi bintu ntazi ibyo ari byo. Cameraman, mva ko buri iki, mva ko twimwigenje uretse se. Kuki utarambwiye ko ufite umugabo ufite imana? Nzahamagare wa uriruhutse iki? Iminsi y'umujura ni 40, iminsi y'umujura ni 40. Cameraman, iminsi y'umujura ni 40. Muki? Yego, yego, yego sha. Muga. Muga. Wagezeyo, yego. Mwacecetse tukaba mwacecetse bakaba tukamenya ibyabaye bya niba ari icyo babafasha, muga. Kubaza, wagezeyo nyine? Nagezeyo ahubwo naninjiyemo, dore bamatanye. Yego, ndi yego, yego. Barimo baraboroga cyane. Nyine ninjye wabikoze none. Ni wowe wabikoze? Toka satani! Mbese muga, witwa muganga nde? Batuze, batuze, ariko kugira ngo batuze nibyo ugomba kugira amahari. Hanyuma rero begere. Harya kare guhamagara wambwiye ko witwa muganga pe. Yego, yego. Ageza ngo wabyibagiwe sha. None se mugabo, biragenda bite ko ureba bamatanye kandi noneho kuvana naho byanze, n'uwantumye amanetiwake ye ntayo ariho? Umva, jya ku ruhande rw'ibumoso rw'igitanda. Njya ku ruhande? Umva se, mwacecetse mukareka muganga akabafasha. Wegera umukobwa. Muceceke. Njye ku ruhande, ntabwo ibidayimoni byabo byabafasha n'ibinjyaho. Hanyuma ko ari njye ukohereje yose sha, bite byawe? Eh? Ujya ku ruhande rw'ibumoso bw'igitanda. Ibumoso bw'igitanda? Wegera ugakuka. Arya ibumoso nubura ubumoso, ibumoso, ndahagaze. Egera agakobwa, unama, ukubite inshuro eshatu mu magambo usubiramo. Ngo nkubite? Umukore mu gahanga inshuro eshatu, ukubitamo inshuro ariko n'umubabazi. Umukore mu gahanga inshuro eshatu, simubabaze, mukubitamo agashyi. Ndakubwira Umukobwa cyangwa umuhungu? Umukobwa ariko. Eh, umukobwa. Hanyuma ujye uvuga uti: "Mbabarira mubyeyi, mbabarira mubyeyi." Aba ariko avuga. Ariko we abisubiremo. Umva, umva, umva mukobwa, umva ngo babafashe, ngo ngiye gukubita inshuro eshatu mu gahanga, ngo ujye uvuga ngo: "Mbabarira mubyeyi, mumbabarire babyeyi." Ntega amatwi akanyamakuru. None se muga ntabwo ibi bintu nibibavamo bihita bivukiramo? We tega amatwi, nta kibazo ugiraho. Bakuremo, noneho birahita bigenda Tega bite? amatwi, tega amatwi nawe, kandi kakubwira igihanga ukundi wagiye udakeya no kubwira ibyo ukora. Ibyo uranshaka iki, eh? Uranyumva akanyamakuru we? Ndakumva. Urambabaza ukandesha umutwe, nawe ndaguha igihano. Tega amatwi ugere ku murongo wanjye. Ninjye wakohereje aho ngaho, ninjye wakubwiye kuri gahunda yose imeze. Urazana ibintu byo kuzana akavuyo, nawe urava aho ngaho naguhinduye ikindi kintu, uhindura injangwe aka kanya nkwereke. Injangwe se? Muga, ibyo bintu byo kumira injangwe ngiye bije bite kandi igihe nta kibazo mfitanye Nawe nawe? rero tuza, ukora ibyo nkubwiye, mukore mu gahanga, uvuga ati: "Mbabarira mubyeyi." Ari umukobwa ubivuga. Mukore mu gahanga inshuro eshatu. Ubanza ukoremo rimwe abivuge, wongere bwa kabiri abivuge, wongere bwa gatatu abivuge. Mukongo, ugiye kuvuga ngo: "Mbabarira mubyeyi," ngo uko ngukoze mu ntuza ye inshuro eshatu, ngaho bivuga. Gatatu. Gatatu. Yesu. Hanyuma rero nyuma Eh? urabona Bararekuranye. nyuma Bararekuranye. Urabona ko ari icyahindutse. Bararekuranye. Kagabo, Ntufate ntekereza bambaye ko ubusa we. tega Ntubafate. amatwi, tega Eh? amatwi, tega amatwi, Eh? tega amatwi. Cameraman, ntufate abantu bambaye ubusa nyaboneka. Ni ukuvuga ngo rero Ibintu bya ni amahano. Ibyo nabikoze kubera ko umugabo we yari yabinsabye. Ubwo niyongera, ibyo ni ibyabo, iby'urugo rwabo ni ibyabo, ibyaho nagomba gukora ni ibyo ngibyo. Reka mubaze, umva, urumva gute? Nkayo bitambahana. Muga, reka mbanze nkubaze, reka nkubaze wenda ibibazo nka bitatu kugira ngo mvugishe n'uyu musore. Vuba umunota umwe wubahiriza, kuko nafite gahunda nyinshi n'inshingano nyinshi, yego. Umva se, uretse ubundi mukora mute? Izi mbaraga muzikura hehe? Ibintu byanyu ko jye numiwe. Ni imbaraga mbarahawe n'abakurambere, tuba twaragiye tuzikura kwa ba sogokuruza bacu, uranyumva? Ibyo rero, izo mbaraga niho tuzikura, niyo mpamvu ubona abatuganye bose tubafasha kandi bikagenda uko Uretse babishaka. uretse kugenda ye. Ikindi kibazo ni ikihe gihutisha? Dufite gahunda nyinshi. Siko nabuze inzira banyishyuriye. Neretse muga, ubundi umuntu mumuvura mukurikije iki, cyangwa bigenda bite kugira ngo uvure umuntu udahari? Iyo umuntu buretse Biterwa n'aho uherereye. Nk'abantu bari i mahanga tugusaba ifoto yonyine y'uwo muntu, bitewe tugarutse kuri icyo kibazo cyavutse. Nkusaba ifoto yawe ndetse nkasaba iy'umutware wawe cyangwa iy'umufasha wawe, ubundi ibindi nkabikurikirana wibereye aho uri mu gihugu cyose waba uherereyemo. Ibindi ndagufasha se kandi ibi kamera se bikagenda neza. Twakubwiye ngo uze aha ngaha, ibindi se? Eh? Uri mu mahanga kandi umuti nkawukorera, bitewe n'umuti uri bukene nawe aho waba uherereye hose. Si n'ibyo byonyine nkora ibintu bigiye bitandukanye. Mukore, yego, muvura izihe ndwara? Bigenda bite? Yego. Mvura umutima wananiranye, abaca nyuma ndabagaragaza nk'uko mba mbigaragaza. Abahemukiye abandi cyangwa baruza abandi cyangwa umutu? Ibyibwe ndabigarura bikagaruka, ababyibye nkabahana, nkabateza inzuki cyangwa inzoka cyangwa kubateza igifu gihora kibaye, uranyumva? Ibyo byose ni ibintu ngenda nkora. Ubutunzi, ababuze ubutunzi N'ubutunzi urabutanga? Bagenda butanga, bagatunga, bagatunganirwa. Uranyumva? Ibitandukanye ni byinshi, ni byinshi. Ushyiraho nomero yanjye, bafite ibibazo byinshi ngiye. Muga, abandi bazakwibariza, urakoze cyane, abandi bazakwibariza, reka mbaze aba bantu. Nomero yanjye uyishyire ku kiganiro ngo uburenganzira bazamama. Bampamagare, ibindi nzabafasha, uranyumva? Urakoze cyane. Sawa rero, bikurikirane kandi ndeke ikibazo nuko cyagenze. Sawa mugabo, urakoze cyane, ibyo mbonye ndabibonye. Sawa, vuga amagambo make, bye. Yego, urakoze muganga, arakoze. Yesu. Wa muhungu agiye munsi y'igitanda, toka satani yije munsi y'igitanda, kameramani. Ibintu ni ibi. Urishatse ko iminsi y'igisambo ari 40, n'ubundi wafashwe do ugiye do. Urishe icyo umva se. Va munsi y'igitanda tuvugane, ntabwo nasoza ikiganiro nta kintu uriyumva gutya. Umukureho kamera nyine mbabwire. Oya, wivuga ngo dukureho kamera, uriyumva gute? Ubundi byagenze bite kugira ngo bigere uku nguku? Jyewe naje ntumwe n'umugabo wawe ngo uba Dubai, ngo nze gufata ngo inkuru. Uwo mugabo wawe mubanye gute? Umugabo wanjye nyine ntabwo yabonaga umwanya wo kuza ngo tubonane. None se niyo mpamvu Nibwo byari bimbayeho, bwari ubwa mbere, ni ukuri bwari ubwa mbere nanjye Nabone iyi video, urumva ari bufate? Mana we, nanjye sinzi. Ariyahura noneho pe. Hanze wanyine umufata kuguci. Yesu. Njye ntabwo nari Ubonye n'imodoka aparitse hariya, nimba ari iyawe, nimba ari iy'abandi? Iriya modoka ni iyanjye. None se kuki wowe waje gusambanya umugore w'abantu? Umunyamakuru aracecetse, ugize amahirwe urarekuwe, none utatangiye kugira. Ubundi byaje bite? Wumvise bimeze bite kugira ngo ufatane? Mbere yo kugira ngo ufatane byaje bite? Wumvise kugira ngo bihite biba kuri Nyine twari turi kubikora, tugitangira kishyiramo bihita byanga. Ko byabaye nk'imbwa nyine, kuko imbwa zizigira, kumwe imbwa zigira. Ngaparika imodoka yanjye harangiye, nkaza kukureba. Ati wa munyamakuru nsanzwe muzi, mwakongeza nk'umunyamakuru. Asanzwe atungura abantu nk'aba, ariko se Mana yanjye. Hamwe ahubwo. Ubwo narebye usanga ku itariki koko ngomba guhura na kiroso. Uyu ni musanzwe uzanga ahantu nk'ahangaha. Reka njye ngusobanurire, reka mpagure bisobanure. Ntabwo neza kuza gufata inkuru. Njyewe ndaje. Umusore w'imboga. Uyu mugore arampamagara, reka mpagarare aha ngaha imbere y'itara mbabwire na kameramani ndebe. Ndabona nirukanka yampaye aratibwe mana ya. Ntabwo nirukanka yataye imodoka, ntabwo nibugire. Kamerama, ikiganiro ngishoreje aha ngaha. Iby'aba bantu, inkuru yanjye nyishoreje aha ngaha. Ibyo mubonye murabibonye, gishoreje aha ngaha. Reka nawe kwirukanka.